Ndabashimiye cyane mwese mukomeje gukurikira gahunda za Buhuru Boy TV. Uyu munsi turaje kugira ngo tubagezeho ubuzima mutamenye ku cyamamare mu muziki wa reggae, mu njyana ya reggae cyamenyekanye nka Lucky Dube. Bahaye ikaze, nge nitwa Olivier Harerimana, kandi subscribe kuri Buhuru Boy TV kugira ngo buri munsi tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Lucky Dube yavutse tariki 3 Kanama 1964, avukira mu mujyi wari uri hafi y'ikirombe cy'amabuye y'agaciro cya Elmelo mu ntara ubu yitwa Malanga. Sara Dube nyina umubyara niwe wamwise Lucky, bivuga umunyamahirwe. Iri zina ryaturutse ahanini ku bihe bitoroshye by'uburwayi bukomeye Lucky Dube yanyuzemo nyuma y'amezi make avutse, ariko kubera ubushake bw'Imana aza kubaho. Inkomoko y'iri zina yavuzweho byinshi, aho nka televiziyo ya CNN yo ivuga ko Lucky byaturutse ku kuvuka kwe mu buryo bugoranye, kuko yavutse ari inda ya nyina ivuyemo itagejeje igihe, ariko aza kubaho kubera ubushake bw'Imana. Hamwe n'abavandimwe be babiri, Tandy na Patrick, Dube yarezwe cyane na nyirakuru mu gihe nyina umubyara yamaraga igihe kinini atari kumwe nawe yagiye gushaka imibereho. Mu kiganiro Lucky Dube yatanze mu mwaka w'1999, Dube yavuze ko nyirakuru yamubereye umuntu w'igitangaza, akaba ari nawe afata nk'uwatumye aba uwo yabaye we. Lucky Dube yakuze afite inshingano zo gutunga umuryango we wari ukennye. Akiri muto yari umukozi mu busitani, ariko nyuma yo gusanga amafaranga akorera ari make cyane atazamufasha gutunga umuryango we mu hazaza, yahisemo kujya kwiga kugira ngo azabone amahirwe yo gukorera amafaranga menshi ku buryo azatunga umuryango we nk'uko yabyifuzaga. Ageze ku ishuri yinjiye muri korali hamwe n'inshuti bahuriye ku ishuri, bakoze itsinda bise The Skyway Band. Ari ku ishuri yamenye ibijyanye n'umuryango wa Rastafari, maze nawe yiyemeza kwibera umurasta. Ku myaka 18 gusa, Dube ubwo yigaga mu mashuri yisumbuye yategerezaga ko ibiruhuko bigera kugira ngo ajye gukoresha indirimbo ze za mbere. Icyo gihe yakoranaga n'itsinda rya The Love Brothers, ari naryo ryamufashije kugera kuri album ye ya mbere yise Lucky Dube and the Super Soul. Hari mu mwaka w'1982. Lucky Dube yagiye arangwa no kwibanda kuri bimwe mu bihe yanyuzemo akiri muto mu gihugu cye mu ndirimbo ze zose, cyane cyane akibanda ku buzima bwa politiki, avuga kuri Afurika muri rusange, ivangura ryari ritsikamiye abirabura ku isi, by'umwihariko mu gihugu cya Afurika y'Epfo, ibibazo bijyanye na politiki, imibanire myiza n'abandi. Indirimbo zigize album ye ya mbere Dube ntiyigeze aziyandikira uretse album zindi zakurikiye iya mbere. Kuri album yise nka Rasta Never Dies yasohotse mu mwaka w'1984, niho yagaragarije uruhare runini ku itegurwa ryayo bitandukanye n'iya mbere. Lucky Dube watabarutse ku myaka 43 yari amaze kubaka izina mu muziki w'injyana ya reggae. Yagiye yegukana ibihembo bikomeye bya muzika ku rwego rwa Afurika ndetse no ku isi yose, nka Ghana Music Award yahawe mu mwaka w'1996 nk'umuhanzi mpuzamahanga w'umwaka, cyangwa se International Artiste des Années.
n'icya World Music Award de Monte Carlo, icya Serious Reggae Business yahawe nk'umuhanzi ufite album yagurishijwe neza ndetse n'ibindi. Mu myaka 25 gusa yamaze aririmba yegukanyemo ibihembo byose bigera kuri 20. Urumva ko ari ibihembo byinshi cyane kabisa. Lucky Dube yagiye agaragaza gukunda no guha agaciro ikiremwa muntu cyane, bitari ibyo mu ndirimbo ze gusa ahubwo no mu buzima bwe busanzwe bwa buri munsi, kuko yababazwaga n'akarengane abantu bamwe na bamwe bagirira abandi. Ubwo yasuraga u Rwanda akigerera ku rwibutso rushyinguyemo inzirakarengane za jenoside yakorewe abatutsi rwa Kigali ku Gisozi, yasohotse atabasha kuvugisha itangazamakuru kubera ikiniga cyinshi, ahubwo yahise asuka amarira, kwihangana biramunanira kubera uburyo yabonye inzirakarengane zishwe bazira ubusa, bazira uko bavutse. Lucky Dube yakoreye ibitaramo bitandukanye hano mu Rwanda, birimo nk'igitaramo cya Faceband, Facepad ndetse n'ibindi yakoraga mu buryo bw'umwimerere. Yaje mu Rwanda inshuro 3. Ubwa mbere yaje mu 1996, agaruka muri 2003, ndetse n'ikindi yakoze mu iserukiramuco rya Facepad ryabaye mu mwaka wa 2006, umwaka umwe mbere y'uko atabaruka tariki 18 z'ukwa 10 2007. Lucky Dube yavugaga ko yemera Imana imwe gusa, kuba muzi neza ntiyanywaga itabi ndetse n'ibindi bisindisha, yubahaga imyemerere ndetse n'umuco bya buri muntu. Yakundaga kugira ati, niba ndi umurasta mwumva ko kugira imisatsi itendera cyangwa se dreadlock, kunywa urumogi cyangwa gusinda mu by'ukuri ntabwo ntaba ndi umurasta, mu gihe ibyo bintu ari byo nshize imbere cyane. Ndi umurasta niba mfite imyemerere ikwiriye, mbega uwo nkwiriye kuba we utunganye. Urumva ko yagiraga amahame meza cyane. Lucky Dube yakundaga kandi kuvuga ko atemeranwa n'abitwa ko basenga ariko bagashyigikira ibikorwa by'ihohoterwa. Yakundaga kandi bidasubirwaho umuhanzi w'injyana ya reggae uzwi nka Bob Marley, dore ko hari ubwo yajyaga ahera ku ndirimbo ze ari kuririmba nka One Love n'izindi zatumaga amukunda. Yakundaga kuririmba ashyigikiwe n'abaririmbyi babiri iruhande rwe nk'uko Bob Marley nawe yabigenzaga. Lucky Dube yishwe n'abagabo 3 ari bo Mbuti Mabe n'undi bita Sifiso Mulanga n'undi witwa Jigsaw Ludwe. Akaba yarishwe amaze kugeza abana be babiri kwa se wabo i Roseteville mu mujyi wa Johannesburg muri Afurika y'Epfo. Lucky Philippe Dube bamurashe ari mu modoka ye yari ihenze, amasasu menshi cyane, amwe yaramufashe bituma arenga umuhanda agonga igiti. Gusa ngo abo bagabo bari bamwitiranyije n'abashoramari bo muri Nigeria bakoreraga muri icyo gihugu. Bivugwa ko abo bagabo bamwishe bashakaga gutwara amafaranga ndetse n'imodoka ye kuko yari ihenze cyane. Ndabashimiye cyane, nge nari Olivier Harerimana, kandi subscribe kuri Buhuru Boy TV kugira ngo ubutaha ujye ubana natwe mu biganiro bitandukanye byacu bya buri munsi. Ndabakunda cyane, reka mbabwire ngo Om Shanti.